Yes, uyu ni wa munyamakuru wanyu rero, wa wundi Richard Mbarimuzi, bari gukorera kuri cya gitangazamakuru cyanyu cyo kuri Bita One. Ya, ubu rero twageze ahantu bita ULK, aho hari kubera Car Free Day. Car Free Day rero ni amakipe ya siporo atandukanye yahahuriye. Rero uyu munsi rero Green Time TV irahababereye, wa munyamakuru wanyu rero muzi w'icyamamare. Uyu munsi rero muraza kubona siporo itandukanye niyo mwari musanzwe mubona kuri cya gitangazamakuru, kuko twebwe twavuze ko tuzajya tuhabagerera hose, yaba siporo ndetse n'ahandi. Uyu munsi rero tugiye kubereka siporo itandukanye igezweho mu Rwanda, aho abantu benshi bitabiriye siporo, kandi nanjye uyu munsi nyirimo. Rero ni uko tujya kubitangira rero, nanjye mbereka uko siporo imeze. Twakomeje rero siporo yanyu. Rero ngiyi, mugiye kureba ukuntu siporo iri gukorwa. Rero uyu munsi ngiye kubaza umuntu umwe, mubaze uko siporo arimo kuyumva. Rero namwe ababwire ukuntu siporo arimo kuyumva, ababwire. Watubwira siporo uri kuyumva ute? Siporo urimo gukorera aha ngaha, watubwira ukuntu ibintu bimeze? Siporo ni ingenzi mu buzima, cyane cyane gushaka kubaka umubiri cyane. Muri rusange rero, iyo umuntu agikoresheje twa buri munsi, umuntu nyine ndetse n'umusaza vuba. Sawa, urabona ko rero ari gukora siporo kandi n'abandi barahari. Ndagenda mpagerera ku bantu benshi batandukanye, mugenda mumenya siporo uko imeze. Rero siporo ni ubuzima bwiza, kandi agenda mbaza abantu bose. Bino mubaze, utubwire siporo urayumva ute, ko nawe wageze hano ULK? Tubwire. Vuga cyane, vuga cyane. Ndayumva neza, iraryoshye cyane. Iraryoshye cyane, kandi siporo urumva ni ubuzima n'ubundi. Reka tugumye tubagere n'ahandi rero, tubabwira siporo. Urabona ko harimo abantu benshi batandukanye bari kunywa amazi, amatimu menshi atandukanye. Rero turahabagirira hose, tugenda tubereka siporo ukuntu igiye imeze, namwe muragenda mumenya siporo uko iteye. Noneho rero tubagereye aho siporo irimo kubera bya nyabyo, atari bya bindi by'ubusa. Reba siporo ukuntu abarimo kuyikora, amatimu menshi atandukanye, Car Free Day. Okay. DJ, gabanya akaziki mo gato. Gabanya akaziki mo gato, DJ. Thank you. Hello? Hello? Ntabwo mushaka kunyikiriza. Hello? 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 Oya, ntabwo nabumva. Ubusa aya majwi niyo turi bwakirane main coach.